Ngo yitwa nde? Isubiramo bwanjye. Yitwa Muzarisi. Muzarisi. Muza, ntabwo ari za. Abahungu icyo banza. Sami, waramutse? Waramutse neza, Ibyo Nkuru numva nziza. wowe urimo urabyumva. Mukomeze muganire, biraryoshye. Umwe avuga Muzarisi, undi avuga Muzarisi, numva Ni biryoshye. Muzarisi, Mudarisi. Muza. Iyo utazi icyarabu cyane bivugira da n'ubundi byose ababyumva. Mudarisi. Ariko ibintu ni sawa cyane. Abakunzi ba Radiyo Rwanda nabo ndabona baramutse neza. Barahari, barahari. Barahari, bagomba kuba bahari cyane. Baze Kuwa mbere. tuganire, Kuwa baze mbere bafite tuganire. byinshi byo, ariko abenshi bafite iminzani, barimo barapima. Bayipime, nta kibazo. Barimo barapima, bavuga ati ibintu ntabwo byoroshye. Ariko nawe bari kugenda bakugarukaho, bavuga ati message watanze ubwira abari uti ndababonye, ikipe yanyu ndayibonye. Bari kuvuga ati na APR buriya nta kintu yerekanye, itsinzwe na Azam, ati kandi nawe yari yateguye. APR nayo nayibonye nyine. Nawe wayibonye, ntiyakubonye. Yewe, baragiye kuri stade kuzireba. Cyane. Ubwo se abareyo mu ngano tubahe za ndani. Uzi ukuntu babika? Ashobora no gusiba na application ya banki, akabikamo message wanditse. Abayo niko bamera, iyo wanditse nk'akantu bakakabika. Buriya nka Songa Mbere, ya video yafatiye hariya Iberi yicaye, buriya bayibitse nk'uko babika shekiye, akayibika kure aho imvura itagwa, akavuga ati umunsi bitagenze neza azahita ayigarura. Ah, nanjye baranyandikiye bavuga ngo mwaravuze ngo irakomeye, ngo none ngo rero muzavuga iki, ngo ko mwavuze ko ikomeye, ngo None mutubwire se, ukuntu ikomeye. Reka tubanze Bavuga APR. Reka mbahe urugero. Harya ariko ntacyo nzarubahereza kuko Iberi nabonye baranamwibasiye, bavuga ngo Iberi yaravuze Nabi. ngo abakinnyi bo muri bazahamagarwa ni bangahe. Ndabategereje, ndabategereje, ariko abareba ni inshuti Ariko se zacu. urutonde Kakisera rufite yarubahaye ubwo? Uramenye. Bari kumwe nimugoroba, agira gutya akipfurika nk'uri gukopera. Uzakorera icyo. Ari kwipfurika munsi y'intebe nk'uri gukopera, ngo ah, urabona, ariko Aba rero tuziranye. byanga bikunda, Iberi inshuti zacu baradukunda. Ni inshuti zacu, ariko Njyewe nicyo ebana. kintu ntashobora gushidikanyaho. Ubwo rero n'ubu ngubu barahari, tugiye kuba tuganira kuri byinshi mu byo turi buganireho n'ikipe yabo irimo. Ariko Urumva rero, iyo irimo tubabwira ikintu, ntabwo ari ntabwo ari uko ukuyanga. tubanga. Ahita agira ngo rero yanga uyu mutipe ngo Aba ari atwangira ikibazo ikintu. cyanyu iyo umunyamakuru hano avuze ikintu mubifata personal. Ntabwo ari personal, ntabwo ari uko tubanga. Aba se Tuba tuvuga aba ibintu bareyo kugira ngo abo bareyo ibintu bigende neza babajije cyane. Babajije niba hari uwaza Amavubi bamubona. Urutonde ruza gusohoka uyu munsi rw'Amavubi, emba naho muri yo ndatungura. Kuko Iberi yaravuze ati Niyo nkuru. muzabona byibuze abakinnyi babiri. Niyo nkuru. Oya, kuri Rwose lisite twaje kuri lisite turashakisha. y'abakinnyi batanu, nanjye yarabambaje hamwe ati se abo bari urimo? Hano ndamushaka, twarabashatse, turahigisha uruhindu, turabona. Batanu, batanu muri iyi shampiyona muri iki gihugu akabonekamo ware. Erega sinariyo gusa, ntabwo ari ururi muri Rayon gusa, n'ahandi niko bimeze. Kubona nyine abakinnyi bari imbere mu gihugu bazajya bahamagara biragoye cyane. Kandi Muri ubwo gahunda yo twatangiye urubuga guhamagara rw'imikino, twari ku ikipe y'igihugu. Kuko Sinzi ni niba abantu hagati batarimo ni kubyumva. hagati ya batanu na barindwi bashobora kuza guhamagarwa, kuko urutonde rwo umutoza Adel Amrouche yamaze kurukora, ari gutegura match nyine ebyiri za Nigeria na Zimbabwe, muri Nigeria no muri Afurika y'Epfo aho Zimbabwe izakirira. Ngira ngo rero ku munsi w'ejo abantu bagiye babona hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga bamwe mu bakinnyi basanzwe bahamagarwa biganjemo muri APR. Cyane cyane amazina yagarutsweho ni Ruboneka, hakaza Niyigena Clement ndetse na Niyomugabo Claude, kapitene wa APR. Bavuga bati rwose nta bari ku rutonde. Nibyo se koko? Nyuma nta bari bariho. Claude. Nyuma baje kujyaho, nka Clement we rwose ngo yaje kujyaho habaye guhamagarwa k'umutoza, ahamagawe na telefone yavuye hejuru. Kananjye nkoreshe ya mvugo. Yavuye hejuru. Ni ukuvuga ngo ikintu kiri mu Mavubi mu by'ukuri gihari, abantu baba bashaka guca hejuru, bagira gutya bakwepa, badashaka kuvuga ukuri. Mpamvu ubundi iyo twageze ku ikipe y'igihugu, inyungu ziba ari rusange, urumva? Sentiment ku ruhande. Sentiment ku ruhande. Ikintu kiri mu ikipe y'igihugu, Samir, uze kuba undebera statistiques za Amrouche neza, imikino izo amaze gukubitwa, ibitego amaze kwinjizwa byose, mu gihe ndi kuvuga ibi bintu. Ni ukuvuga ngo abo bakinnyi batatu ba APR ni abakinnyi bakomeye basanzwe bahamagarwa mu ikipe y'igihugu. Ni bamwe mu beza bakina muri shampiyona imbere. Buri gihe ikipe yahamagawe akenshi kubera performance zabo muri ekipe ya APR. Birumvikana, ni bamwe mu bantu bayifasha. Urumva harimo MVP. Clement Niyigena. Clement Niyigena, harimo Ruboneka nawe ari hafi aho ngaho, harimo Claude Niyomugabo. Ni abakinnyi bari consistent muri ekipe ya APR. Performance yabo muri club rero ibahesha amanota, nibo baba bafite amanota menshi. Mu by'ukuri, cyangwa se amahirwe menshi yo kwitabira imikino myinshi y'Amavubi. Wenda nko muri abo batatu, nka Claude we mu minsi ishize, bijyanye n'imvune za hato na hato za Mangwende, yagiye agaragara cyane ari we ubanza kuri ruriya ruhande rw'inyuma ibumoso, ariko abantu baje gukubitwa Naje n'inkuba. kumenya ko uriya Mangwende, Mangwende yarakize imvune yari afite, agaruka mu myitozo, arongera aravunika. Agira déchirure. Yarongera agira déchirure. Yagize Kuvuga ngo hamstring. nyuma y'amezi nk'umunani yari yaravunitse, akigaruka arongera avunika. Ni ukuvuga ngo Mangwende. rero Mangwende iyo ataza kugira iyo hamstring, amahirwe ya niyo mugabo yo kuza mu Mavubi ntayari ahari rwose. Icyo cyo ni urucabana. Ikindi kandi Christian ameze neza. Na Christian muri Polisi na ameze Christian neza. Ameze neza, ariko dore aho ruzingiye ubundi ibintu bya Adel, ukuntu gahunda zimeze mu Mavubi. Adel Amrouche.